Ngo ndabarega, oya, ndabarega nge Job Kazi, nge ndabarega, ndabarega, ngomba kubarega neza neza, ndabarega. Oh, no. Koko urabona ngo ndakora ndaha nasamye koko. Ubu si ikijumba cyanjye nyamugore, ubu ntiyagihekenyesha, urandebera koko. Sha kanze mve hano muma, ariko ninsanga yakiriye, nkasanga yagikozeho, turabonana. Sha, umva, uru rugo ntarura buretse, ariko buretse icyo nzi cyo arambona nyaminaga ejo bundi. Sha, ibintu byose abifata biheregeta biheregeta biheregeta, arambona uyu munsi, arambona, arambona ariko. Oh, no. Allah! Allah! Nagoka, nagoka. Yewe madamu, madamu, yewe, ariko mushararake, nagoka, nagoka, nagoka. Uru rugo ni abantu babagamo koko. Ubu wasanga na cya kijumba cyanjye koko bagihereje. Aha turashize noneho. Ubu uri muzima ushobora gukora Kibamba. kwirukanka nangwa Kibamba, kibamba, niko si umwana waba muzima. Kibamba, niko mugore, madamu, ariko buretse sha, turabonana, kanze ngende mwere, turabonana ye, turabonana. Ariko si ibyo ngo nta rimwe byari biri ikijumba cyane ko mbona iyi sahani imeze nkayo sha, ko mbona iyi sahani imeze nkayo, urambonera banayikombye banyaminaga, nari nayisigiye ngo nze kuyikomba, none undebe. Ariko mushararake ntabwo koko turabona uyu munsi, uyu munsi sha turabonana. Ariko nanjye nigihwerahwere mu bata, isuka ndayigaruye. Oh. Barambona uyu munsi, barambona we Kibamba, Kibamba nyakubona Imana, Kibamba we. Karame papa. Bayo hano nkwibarize, nyoko yagiye? Nyoko mama. Ye. Mama sinzi iyo yagiye, nabonye agenda. No, none cya kijumba cyanjye kiri hehe? Ikijumba. Ye. Urumva ko basize umwana ikijumba ukacyasanga. Ibyo by'abana nje birandeba. Nyoko naso wowe na nyoko mufite isafuriya yanyu mutekeragamo, nanjye nkagiraga iyanjye. Niba ari ikijumba ntibikiye, ntabwo ari ngombwa ngo ugikoreho. Ikijumba cyanjye kiri hehe? Ahubwo sizi ukuntu byagenze. Mbwira ngo byaje ye. Mama yakimaye ngo tukisangire. Yavuze ngo nta mpamvu yo kugira ngo papa aze ajye ibyasigaye kandi hari abasigaye. Hehe, aho ho ndabishe koko. Ariko mushararake nagoka, nagoka nyaminaga, nyoko agize gute ejo bundi, isafuriya yanjye nari nasize yo gukokora, nayisize hariya mu gikoni, arayifata arayikokora. Nzi ko ndasuka mu tuzi nkayitumbika, nkaza kuyikokora ntacyo mvuye mu murima. None ngo n'uyu munsi ngo ndiriye ikijumba nyaminaga. Gusa nyine nibyo nuko byagenze, gusa nyine nta kundi byari kugenda, inzara yari yigize ukuntu. Ariko se koko Pasi, wowe uri umuntu, uri ikiro, uri iki ubundi muri make? Ubaga iki? Nose ubu nari kubigenza gute? Wari kumufata nyoko icyo kijumba ukakimwambura. Nanjye inzara yari inyishe. Ibyo byo ko kwica nge birandeba. Birandeba. Nose wambyaye utazandera? Kukureba ibyo ngibyo ntabwo bindeba. Wowe na nyoko mwaramfashe munshyira mu nzu y'igikoni, muba mu nzu nini. Njye urumva ko ndihahira, mwe mukaza ngo job, ngo kazi, ngo ye. Ngo tubabaye, ntabwo tuzongera, buriya byari byagenze uko nguko. Ngo mbababarire, ngo mbababarire, mbababarire se? Ndi Imana? Ntabwo nabababarira. Mugomba kumereza ikijumba cyanjye cyangwa se nkabarega, nkabarega, nkabarega. Mwana wanjye Kibamba, koko wamburanye iki? Koko wamburanye iki, mwana wanjye Kibamba? Nawe mbwira, koko wamburanye iki? Nyoko ngize gutya nifatiye isafuriya, arayiheregese koko, arengejeho ikijumba. Amaze kurenzaho ikijumba, na ya ngingo yanjye y'igisheke nari narakongoye narayisize hariya, arayifashe arayiheregese. Nzi ngo nzajya mu rubanza nyitere abantu mbatsinde, none koko arayiheregese nayo, n'ikijumba aragiheregese koko. Ibyo bintu kiba mbyihanganire? Mbwira koko, nawe mbwira, nkora iki? Si ubwo urumva wakora iki? Ngo ndabarega? Oya, ndabarega nge job kazi, nge ndabarega. Turashize none. Ndabarega, ngomba kubarega neza neza.